bahuza bagahura bahonda bafuha bafunga bafuha bafukura bafunga bafukura bagira ubwoba nta bwoko bagira ubwoya nta bwoko amaboko yabo nayo kurimbura bagira ubwoba nta bwoko bagira ubwoya nta bwoko amaboko yabo nayo kurimbura bazirukunzwe bazirutunzwe niba ukunze ukurafunzwe niba utunze barabikwambura bitari ibyo barabirimbura bazirukunzwe bazirutunze niba ukunze ukurafunzwe niba utunze barabikwambura bitari ibyo barabirimbura Ufitimana Sema kanguvu tukusikie bien. Sema jina. Ufitimana. Yuni ufitimana sana. Venuste. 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 Eh. Uko kongole ama mwito wapi? Ya gatatu. Ah. Bakura gahe? Urumukongomane uri? Urumunyarwanda. Rwanda. Uri Rwanda. Uri munyarwanda. Tunayimbuka. Agana he. Karere ka Rutsiro. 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 Boy, ya Rwanda. Ya Rwanda. Eh. Localité ou bien? Localité. Lokumata. Akarere. Eh, na karere. Njyo kusema. Ngi Rutsiro. Njyo. Maka kirima. Ah. Bari pitaka ika. Deba okazi. Una teba ukotaka umusaruro nje gisekere giye cyo cyumweru bibiri nibwo baje kudufata maze ibyumweru bibiri Kalinga Kalinga ho bahera we ibishamu bishangu bushanga amashaza yo gushari Shuti bavandimwe ku rubuga twitoze demokarasi kandi dukubitire ikinyoma ku mugaragaro kireke kwicara ku ntebe y'ukuri iyi niyo ntego twihaye uruno mwaka wa 2022 ndagira ngo uno munsi nsubize ikibazo nabajijwe na mugenzi wanje dusangiye kuri runo rubuga yabajije ikibazo kiza cyane ati hanyuma se watemaguye abantu kuva ku itariki ya 7 z'ukwa kane ninde uwishe basogokuru mu 59 kugeza 94
ninde? Ibyo bibazo mu byukuri kubisubiza reka tubanze turebe intandaro y'ubu bwicanyi n'ababigisemo uruhare kuko aya ni amateka atazasibangana nubwo hagira abayayigisha bitewe n'inyungu zabo za politike ariko la vérité reste toujours la vérité. Kuva imyaka 500 abahutu bari bakoronijwe ndetse bakora imirimo y'ubucakara bakorera abatutsi bari bakorana n'umwami kubwo ubutegetsi bwabo bwa cyami ingoma ya cyami yo bitaga Kalinga. Ntabwo abahutu bigize baba abagaragu kuko ijambo mugaragu ugiye kurishakira igisubizo cyayo muri civilisation y'ubu ngubo cyabari umufunksiyoneri bikaba ari civil cyangwa public servant n'umuntu leta ikoresha akagira contrat akagira umushahara akagira ofisi akagira ahantu akorera akanagira na ofisi na chef we ku kazi. Abagaragu bose rero icyo gihe cya cyami bose bari abatutsi nta mugaragu n'umwe wigeze abo muhutu usibye mbonye umutwa Dominico nawe mu bagaragu yari sushefu ntabwo yari shefu wuzuye. Rubanda rwo hasi babaga basigaye bakoraga imirimo y'ubucakara imirimo mibi imirimo igayitse imirimo isuzuguritse bari abacakara bari abahutu. Nta kazi yahemberwaga yari inkomamashyi nta gaciro yagiraga niyo yarwaraga yapfaga nk'imbwa bakajugunya nta muntu washoboraga kuvuga uburenganzira bwe kuko abo bari abacakara nta mucakara ugira ijambo nta mucakara ugira uburenganzira bwe. Nyamara kandi ukurikije aba bagaragu bari abatutsi ari nabo bakoraga akazi k'ibwami bose babagara abatutsi nibo bigaga amashuri nibo bari muri polisi nibo bari mu gisirikare nibo bari muri entité administrative kuva hasi kugera mu rwego rwo hejuru nta na rimwe abangaba bigeraga bashira umucakara aje mu rwego rw'abagaragu ntibibaho jamais ce n'est jamais été le cas ntago byigize bibaho. Bigeze rero hano muri 59 havutse ikibazo gikomeye nyuma yaho umwami ubwe ategetse yuko bagabana ubutegetsi n'abahutu. Twumvikane neza ko ikibazo cyari gihari kwari ugufata rwa rubanda rwo hasi bari abacakara bakoraga imirimo igayitse bari abashenzi bari abajinga bari fucking job doers kugira ngo ufate umuntu wari umugaragu public servant wari umwamikazi yari umurangira prince and the princess kugira ngo bicarane ku ntebe n'umucakara byari ibintu bidashoboka. Umwami Kigeri yari we n'abazungu bari bamaze gusuzuguza abantu b'ibwami na administration y'ubwami. Icyo kintu kirazira kiranaziririza ni nayo mpamvu banditse igitabo bitse mise au point
cyagaragazaga ko nta kintu na kimwe abatutsi bapfana n'abahutu, kuko abatutsi bavukiye gutegeka, bavukiye kuyobora, abahutu bavukiye gukorera, abatutsi bakaba no musi birenge byabo. Nta na hamwe rero mushobora gutuma tugabana ibintu byacu n'abahutu bahoza ari abagaragu bacu. Icyo ntigishoboka, kirazira, kikanaziririza. Byatumye aba bantu bari bafite amashuri, bafite polisi, bafite igisirikare, bafite ubutegetsi. Byashobokaga yuko aba bantu mwibuke ko imyaka 500 nta muntu wize, nta muntu urimo ushobora kuyobora, nta muntu wakandagiye igisirikare, nta muntu ufite amashuri. Noneho umuzungu arangije kubona karengane kabo, arimo arategeka ubutegetsi yuko babashyira mu butegetsi. Aho niho hantu ikibazo cyavuye, niko gutangira kuvuga bati, niba ari umwami uzanye kino gitekerezo, hakaba hari n'abazungu bakizanye, twebwe abari mu ngoma Kalinga ntabwo kino gitekerezo tukemeye, byanga bikunda natwe turategurira imyigaragambyo ikomeye ako kanya, imvururu zikomere ako kanya. Nibiba na ngombwa abantu batanze ibyemezo, natwe ubwacu nk'ibwami iki kintu kiragayitse, tugabana dute n'izingegera. Aho niho imyuvumbagatanyo yatangiye, abasushefu n'abashefu ubwabo bisubiranamo, batangira kwicana ubwabo, ndetse n'abahutu bari batangiye kujya mu mashuri no kumenya gusoma no kwandika, nabo ubwabo bagombaga gupfa kubera yuko aribo bari batangiye gushyira imitwe hejuru, batangira kugandura runo rubanda rwo hasi bari bakira abacakara. Rero ntago washoboraga kokanya gufata umucakara ngo umwicaze ku ntebe y'ibwami, umugire umuyobozi, umuhe amasambu, umuhe ubutaka, umuhe ibikingi. Ibyo byarakaje abari abakozi b'ibwami, bituma bategura genocide ubwabo y'abatutsi, abari bashyigikiye gahunda y'umwami yo kugabana ubutegetsi, ndetse iyo gahunda ikaba yari irimo n'abazungu bari bayishyigikiye. Aho rero barabise imisozi yose, baratwika, barasenya, barakora buri kimwe cyose, kugeza ubwo abazungu babonye ibi byaha bashyiraho urukiko rukomeye twagereranya n'urunguru rwa ICTR Arusha, bashyiraho abajije, abawisiye barwo, abacamanza barwo. Abenshi muri abo bacamanza bari abazungu, abenshi abandi bari abatutsi nibo bicaye muri izo manza, batangira gucira imanza baba shefu n'abasushefu abatangije ubwicanyi. Nk'uko musanzwe mubizi rero, ntabwo ushobora gutegura ikintu cya genocide utari umuyobozi, kuko bigusaba mobilisation, bigusaba ingufu, bigusaba igipolisi, bigusaba igisirikare. Nk'uko muzi neza yuko genocide yakorewe abatutsi yakozwe n'abahoze abategetsi bo kuhabyara Imana, ikorwa n'interahamwe zikomeye zahoze ziri mu butegetsi bwo kuhabyara Imana, izari ziri muri MLND, izari ziri muri PSD, izari ziri muri MDR Power, ndetse n'izari muri CDR. Ikintu bise power byerekana yuko udashobora gukora ikintu nk'iki cya genocide udafite ingufu uvanye mu buyobozi. Icyo ngicyo cyumvikana. Ntushobora gukora genocide nk'iyi ngiyi yakorewe abahutu turega FPR Inkotanyi, ntabwo ushobora kubihakana, kuko kuva muri 1994, 1993, 1994 ubwo butetsi ubwo bwicanyi bwagiye mu gihugu, aho ngo bumva bwakibeho bari mu buyobozi, ibyo byumva ngo byagisenya na Ruhengeri gutera itabi byari mu buyobozi, ibyo kwambuka kajya gusenya muri Kongo byari igisirikare cyabo gifite ubuyobozi, kugaruka muri ibi ngibi by'abacengezi byari mu buyobozi. Nta gushobora gukora gutegura genocide udafite ubuyobozi. Iyo genocide yo mu 1959 yahamye abari mu buyobozi bicyo gihe 1959, kuko nibo bari bafite igipolisi n'igisirikare, ni nabo bari bafite ubutegetsi. Ndagira ngo mbanze mbaze
uyu muntu ukomeza kuzana ibintu byo mu 59 nadusobanurire ni gute abantu bari abacakara bakoraga mu mafamu baragiraga inka bahingaga birwaga bahetsa abami bakora n'imirimo mibi cyane banakubitwa ishiku uburetwa ikiboko buri kimwe cyose bicwa bakorerwa buri kimwe cyose nimumbwira ukuntu abantu batari bafite ubutegetsi bashije gukora genocide yo mu 59 bari bafite ubuhe buyobozi ndetse ese ubwo buyobozi bwari organized gute ni gute bashoboraga guhura bakorganiza kino kintu kandi bara bacakara badashobora no guhinguka ku murenge n'akagari kuko bacagara n'abantu babinyumiyo ngiyo badashobora kugaragara abantu bari ni mudusobanurire uyo genocide muvuga bayiteguye bate atari bo bari mu buyobozi genocide yo kwabyana imana muri 1994 mu gihe cyitwa ry'abatutsi nago dusobora kuyihakana kubera ko redi ubutezi bwo kwabyana imana bamwe nubwo batabikoze ariko hari bamwe bari mu buyobozi batanze ingufu bayoboye abantu bagiye ku mabariyeri binaze mu ntaramwe batemaguye abantu batanze ubuyobozi ibyo nago bushobora kubihakana kimwe na genocide yakozwe n'abatutsi muri kino gihe bo bitwa inkotanyi nago bushobora kubihakana kuko nimwe mwari mu buyobozi ibi bintu rero ibyo mushaka kugira ngo mujye mugaragaza hari urukiko muri 59 rwakizweho n'abazungu rucira imanza interahamwe z'iki gihe zo ku bwami izakoze rino tsembatsemba ryo muri 59 bikanabaviramo n'abantu kubona bibaye gutyo bagahita basubira mu gihugu abo ngabo ni bo bahunze ni nabo bongeye kugaruka muri 1994 bafite imbunda ni nabo bakoze genocide y'ingiyi tubona yo kuva muri 1994 kugeza n'isaha y'uno munsi 2022 niyo marasa kimeneka afitanye isano n'ubu bwicanyi bwo muri 59 biri linked abakoze ubwo bwicanyi mu 59 nibo bamwe nibo bangaba ni bamwe nibahinduka ideoloji zabo ni izi ngizi kudashaka kugabana ubutegetsi n'abahoza abacakara babo ni ibi ngibi biri mu gisirikare cyabo n'ubu ngo amashuri na yabo polisi ni yabo gisirikare ni cyabo ubutegetsi bwose ni ubwabo nta na kimwe cyabaye mu 59 atari iki ngiki tubona kwa mukotanyi ntabwo rero ibi bintu by'abaheza nguni ni ngombwa yuko n'abana bazakura bazamenya amateka muri 59 abangaba bahoze ari abari nari bahoze ari bo bafite ubutegetsi bahoze ari bo bashefu n'amasushefu nibo bakoze genocide yo muri 59 nibo batwikiye abatutsi icyo ngicyo tucyumvikaneho niyo byaba ari ibintu byo gusobanura ntushobora kumbwira ukuntu aba bantu bari abacakara badafite ubuyobozi badafite administration bashoboye ko ese ko aba bantu urukiko rwari international rumeze nka ICTR rufite manda yo kubacira ibyaha aba bajije bari abazungu n'aba bajije bandi bari abatutsi kuki bafasha aba batutsi mu gihugu cyose bakabacira imanza barimo babenze injya bangaba ibi byaha bikanabahama bamwe bakanatoroka abandi bagafungwa kugeza igihe bafunguriwe nimumbwire abantu urukiko rwarusha kubera ko ubutegetsi bwari kuhabyara imana bwafashwe ibyaha bya genocide byateguye kuva muri 1994 kugeza mu 1994 byagomba gufata ubutegetsi bwo kuhabyara imana kuko nta kuntu babikwepa kuko nibo bari mu buyobozi n'ubu ngubwo muri 1959 bwateguwe n'abatutsi nta kuntu babikwepa kuko nibo bari mu buyobozi icyo cyumvikana n'ubu ngubwo bwo muri 1994 kugeza 2022 ntabwo ino genocide inkotanyi zayikwepa kuko nizo ziri mu buyobozi buri gihe cyose ntabwo ushobora gutegura genocide ngo uyishyire mu bikorwa utari mu buyobozi mwebwe rimwe mu planning no magorwa y'ibi bibazo byose tugenda tugira ndagira ngo wa wundi wo muri 1959 nawe afata umwanya adusobanurira ukuntu bano bahutu babacakara ukuntu bateguye genocide kandi batari mu buyobozi ni mudusobanurire
banyita ndayishimiye CYANE uvuka mu mudugudu wa Barenga kagari ka Nyabinare umurenge wa Nyakabuye akarere ka Rusizi intara y'Uburengerazuba igihugu cy'u Rwanda diyoseze ya Cyangugu umugabane wa Afurika abanyobora basazi ba Rusizi na Nyamasheke akaba ari bweyeye Butare Gikundamvura Gitambi Muganza Bugarama Nzahaha Kashonga Mururu Kamembe Wimbogo Nkanga Nyakarenzo Mungu.